Nabwiye ko nkeneye kujya ku ishuri ubundi. Ni ukuri ntabwo mbibwira kuko nabonaga mu isafuriya. Muze tujyane no buri gihe. Iyo nyamara ndumva azajya Imyenda mpuha nyuma. y'ishuri. Nubwo ndi kubona amafaranga yanyu muri kahombe. Sema ziriya modoka zose mugira tukaba tugiye kugenda n'amaguru, bimeze bite? Nahamagaye umushoferi, agiye kutugeraho. Ngize ariko nanjye bizajya njyana ku ishuri. Njye nari numvaga nshaka no kugenda n'amaguru, kugenda uteze, kugenda uteze. Umuntu aba agomba no gukora ka siporo. Reka ngomba kugenda mu modoka. Umubiri wajya ukora siporo. Ngomba kugenda mu modoka. Reka, umushoferi ambwiye ko ageze hafi. Nyamara dushatse twanabireka mwabuze. Kaduhi, ibyo ngibyo byihorere, byihorere. Ubundi reka tuzajyayo ejo. Ibintu byose ndabifite ra. Okay, sawa, ndabona nta kibazo. Kennedy, ndagiye rero. Ngiye mu kazi se? Ngiye mu kazi. Nizeye ko amatelefone yose yabonye. Rwose. Yazanye yose, noneho hari ikintu ushinzwe. Nta kibazo. Abakiriya barishimye, ibintu biri kugenda neza. Gira uvayo nsubira njye kuzana izindi. Rwose nta kibazo ni ukuri. Bahereze rwose unyuruye ubaye customer ko nababwire ko n'indi bashaka ziriya ndahari kutangira. Hari amatelefone meza mwazanye bashimye cyane. Rwose nta kibazo ubu ngubu dufitanye n'abakiriya. Bo, saba rero reka ngende nyaruke, ndi kubona amasaha ageze kure. Buriya turasubira ningaruka. Sawa, nta kibazo kabisa. Sawa, namwe musigare amahoro muruhuka. Sawa sawa. Sawa. Ukuntu mbona aha ngaha ari heza koko, nzahave ntibibaho nkibira ibiryo ahantu ndira ku gihe, ntawe mvuzaho induru ngo nimbyuke ngiye gukora ibi, ngo mbyuka ku cyanjye kandi imirimo yanjye nkayikora neza cyane. Umva, hano ntabwo nzahava, igipangu cyiza cyane, ahubwo yaba ari nko muri aruferine cya nuko ahubwo nta bandi bantu bahari. Ukuntu naje meze, byumvikana ntabwo nzahava aha ngaha. Ibyo bihari narahoraga ndya ibirayi bitetse amaganda, bitetse mu bishishwa, ndya ibijumba, ibidodo, ibisombe bidafite n'umunyu n'amavuta. Aha ngaha ngo ngende ahava ntibishoboka, ntibiba. Nzigumiramo hano, nzahaguma nk'uko umugati utava mu mujyi cyangwa se ngo umuzungu ahinduke umwirabura. Nanjye za hano nzahabera igitsi. Ubwo se abantu mbona bakize gutya ntibazanankingira se ahubwo? Urukapu rwa katugitwa n'uremerere. Nyamara nubwo ndi kwanga kujya ku ishuri, ndabona nta byiza bibirenze pe. Agakapu keza gutya. Sha, nyamara kujya ku ishuri ndi kubona ari byiza. Ikibazo ni uko nzajya mbona amanota mabi, ntabwo nshobora biriya bisomo byabo rwose, nta kundi ari. Fatiraho, fatiraho wanjajwaho. Se iyo umuntu aryamagana igiti. Karame, karame. Karamira ingoyi we gapfa nabi. Reba hano. Ameze none utangiye no kunta. Reba hano, wowe nta bwenge ntacyo. Uri kubona iki gikapu? Nawe atangira Wowe uzapfa ubwenge. uzi ko hano wowe wajyamo. Wanjijiwe. Injiji nisi. None se ubu nakubwiraga ngo iki jya ku ishuri, ariko banza biza shyira mu mugongo ndebe. Iyo wifata ugakora ku gikapu cyanjye utakarabye intoki, nta soni uba Shyira ufite mu wowe. mugongo ndebe nyine ko bikubereye. Nibitambera se uragisubizayo? Ubundi wowe ujya ubona hari ikitambera? Yo. Wakibonye? Uzi ko hano wowe famiye yawe yose yajyamo hano, wari ubizi? Egerayo. Ariko uzi ko banza cyaje no mu ndege. Taje mu ndege nyine, ubundi se wari wayibona usibye kuyumva? Oya, ndayumva gutyo gusa. Gira hirya rero. Shyira hano nyine nzajye ndeba hose inkoraho. Hareba amaso ntihareba intoki. Dani, nizere ko ibintu byose twari twanditse twabiguze. Sha, byose uko byari byanditse ku gapapuro niko nabimuguje n'ubundi. Kuko twagiye dusoma ku gapapuro tugira nyine ibyo n'ibyanditse. Shaka ko ejo kadubi ahita ajya ku ishuri. Mu gitondo. Ntabwo mbizi niba kadubi azashobora ishuri, ariko ntacyo. Ahubwo se Aracyari umwana. Ahubwo se afite akanya tuvugane? Nta kibazo. Mbwira rero. Kunyihisha se? Dani, icyo ushaka kumbwira kiri gutuma unyihisha? Ni birebire, reka mbabwire. None se kuba kunyihisha ibyo bintu biteye isoni? Reka mbabwire nyine, sinzi ko nari nagiye gusenga. None se bababwiye iki mu masengesho? Nyine twahuye n'umusore. Kuri akaye. Abantu baba banteye iseseme se ko ndeba gutyo? Si amafaranga wayazanye? Umva, ntibonye kuvuga ijambo amafaranga, mana we. Kubera iki? Umva, mvuye kwa Tafu, ari Pazo na Tafu, ndababuze, amafaranga ndayabuze, inzu yose ndayishagajaze, bwa busa bwabo ngo ni za matera ndabuteye hejuru, mbuze amafaranga, ndababuze. Mbega ubu nje imbokoboko, ntureba? Ntusi ikibazo mfite, mana njye noneho ndagikemuza iki? Wababuze? Nose njyewe uri kubona nari narise amaguru njyewe kuko nta kibazo mfite, si ubu uri basi kwigira utabahamagara kuri telefone? Umva, nabahamagaye banga kumfata. Sha, uri birancanze. Kuvuga ngo ufite ikibazo, njye se singifite? Se ufite icyanjye? Okay, noneho ukankugira inama, uzi ko njya nkugira inama ziruta izawe. Tugende tujye gusaba Alisa amafaranga dukeneye, arayaduha mu rwego rwo kudutabara, naho yayandi abona ari ukugenda aho tuzababonera. Ariko noneho ntabwo nzareba ko bansumba cyangwa ari abasore kuri bo. Ariya ni amafaranga yacu twababikije, ntabwo bemerewe kuva hariya, ubwo wasaba bagiye no kuyanywa inzoga. Sha, ukuntu ariya mafaranga yadutesheje umutwe, ariko igitekerezo uzanye nicyo tujyane. Reka njyewe ibitekerezo byanjye bihora ari bizima. Sha, nyine nibyo Kandi tuzareba. Ubu mwariye ntimwanambikira n'inzara mfite nyine. Uri bwa butipe? Uwuhe? Wa wundi nyine nakubwira ko dukundana. Yego. Ntamwibuka? Ndamuzi aho. Shaka nkubwire, mana we, ibintu yamubwiye bikumva nyine, simbizi niba ari ukubyishimira, niba ari ikindi kibazo mfite, ntabwo Bimeze mbizi. ute? Urabizi ko yari yagiye hanze, urumva? Ahubwo se si haba? Ntumbwiye ko ari haba. Yego, noneho arampamagara kuri telefone, icyo gihe twari turi gusenga, ndasohoka nyine mbonye nawe ati, arambwira ati: "Umva nyine, ndashaka ko gahunda tuzikura mu nzira." Sinambwira ati: "Gahunda se bimeze gute nyine? Mbwira." Ku kazi bari kunsaba attestation de mariage, kandi urabizi ko twarakundanye, turakundana, none n'ubu tugikundana, uranzi bihagije. Rero ahasigaye dukore nyine mariage. Yes, umwana. Maze ni byiza. Ngaho mubwira. Harimo n'akandi gafuka ko kubikamo amafaranga cyangwa amafaranga. Ejo ni umuze ku ishuri. Sha, cyaje. Ahubwo genda ujye kumpanagura inkweto yo pagasi we. Ikibage cyawe cyaraje n'indege koko. Tuza maze nkubwire. Ntabwo uri kubona se ko iri gusubirayo? Maze asekeje ubwanya amagambo, inkweto zanjye zajya asanga wazihanagura. Cyangiye najya Wameze. kukubaha neza. Boxer zanjye Neza. zajya zisigara n'amasogisi byose nzajya Boxer? usanga boxer nyine. Zawe. Ese wari uzi ko ari izawe? Byose nzajya usanga wabihanaguye, wabikesheje, bimeze neza. Ubuse kuri wasa nibohereza amazi harimo urusenda Ibyo ntabwo. Ngafurisha boxer mu rusenda. Ubwo ngubwo Abaturage. Ejo nujya ku ishuri uzirirwa wishimagura imbere ya tica. Nta kibazo. Nta kibazo. Nta kibazo. Ugomba kuzajya unkoresha. Ngiye kujya najya kukubaha. Ahubwo reka nkubwire, tube na mama wawe, ndananiwe, genda ushyire amazi muri dushe noge, ndaje. Ahe, uretse kuyashyiramo, uretse maze njye kwambara nze nkwereke imyenda banguriye, ubundi wowe uzajya Yarokashe. mu tubodaboda twa makeya tumeze ubundi. Sha, usa nabi cyakora. Usa nabi. Ubu ntabwo wavukiye mu gikoni. Njyewe mu gikoni wapi wapi. Menya niyo mpamvu uri urukara, umurayi wakoguyeho ukiri umwana. Nta basore b'inzobe bagezweho, viziyo turimo ni abasore. Umurayi ashobora kuba yaraguhanukiye ukiri wowe, mama wawe ashobora kuba. Ariko urabona ko hejuru nyine sinirirwa ngira utera imvanga ngo nshyire agapira k'umukara, wapi nyine nshyiraho aka ngaka nyine kugira ngo n'isura yanjye. Ese ubundi fatira, wowe ugeze ujya mu ishuri? Ishuri? Narize, twize a i, twiga na bya bintu. Ushobora kuba warahogamye imvura iri Good afternoon. Narize. Ahubwo gira vuba uzinyereke. Karecara ahubwo ihute. Ahubwo uri no gutinda. None se si byiza? Nahise numva isoni zinyishe, ndavuga ati: "Yesu we, mariage mbese mariage twayikora gute?" None ubwo nyine nakohereza umuntu ibintu byose, nkagenda nkohereza amafaranga, kuko nawe nyine urabizi, arabizi ubuzima bwo mu rugo nyine ntabwo bimeze. Mubwira ati nakohereza amafaranga, nkohereza umuntu ugufasha nyine kubikurikirana, njye nkaza tuje kugira gute, tuje gukora ubukwe, ibintu byose tukabirangiza. Nyine nzagenda njyanye icyo cyangombwa, hanyuma wowe nubwo waza nyine, ariko niba wumva twabitegura neza nyine, tukumva niba biri bushoboke, ariko nzahita ko nsubira. Yego. None se nizere ko wamwemereye? Njya namubwiye ati ndajya kubitekereza. Nyine namwumva nyine ngo ni ibintu byawe bintunguye, nawe nasize umusaruro uri kumera. Nyine numvaga nyine ari Noneho amasengesho yasavamo igisubizo cy'ubukwe. Cyumva uzize ifoto nyohereje ngo yabaye icyuye. Nari nzi ko nabona nyine umuntu, ntabwo nzi ko nabona ifoto ye nkumva ndamubona. Urabona ifoto y'umuntu ukumva nyine usheshe urumeze, nyine wibaza nibura amaso ku maso. Maze ni byiza, ntumukunda? Ntabwo mbizi gusa ubu. Ntabwo ubizi ko umukunda? Waba udakunda umuntu ukabona ameze gutya bwira. Nyine muri make uramukunda. Okay, njye numva twagufasha ahubwo ugakora ubukwe. Ni ukuri njye numva wamwemerera niba umukunda. Numva mwemerere, ni ukuri mwemerere. Nari mfite ubwoba ko ugiye kumbwira ati ngo ndacyari muto. Oya, ni ukuri nta kibazo, umukunda nawe agukunda. Ngiye guhita njya kubibwira Gomez na Alice. Bibabwire, ni ukuri nta kibazo, ko wowe tatawe wabaye ikize. Ibyishimo byakwishe hano ni muri gurishwa. Numvaga amabwiriza ukuri. Ya nta amasa yabonetse. Amaki? Y'amafaranga yabonetse. Wagiye kungiza ibyishimo. Nagize ngo niyo wabonye. Ngiye kwicara, ngiye kubabwira inkuru. Tugutezeho yombi. Iragurishwa. Haleluya. Gira vuba, gira vuba. Aracyari kwivugisha wowe. Wambonye ariko? None se iyi ni iniforume yo ku ishuri? Sinakubwiye ko n'ubugoryi bwuzuye mu mutwe? Ariko hari Wowe wari wabona ikigo cyambara neza gutya? Oya, ni ugukoraho ntukiri mu rugo, sindaguhanagurira kuko ninjyewe bahanagufuriye. Sibyo? Reka nyine ngende zamura gutya ndebe. Uzi ko nawe ari umusitari nkanjye wa? Yewe, ushaka kungeranya nawe njyewe? Ese ibi bintu njye nabyambara? Reba ariko, rebera. None se nyine siko abantu nyine bo mu rugo nyine twambara? None ahubwo none Dore n'imbaraga se. Imbaraga. Twebwe ntabwo tujya turwara n'imbaraga. Ahubwo se Uranyanduje gusa. Ubu utandeba. Gusa. Reba hirya hasi. None se ahubwo nabona gute none ko wambaye neza? Nyine nambaye Ahubwo neza. hindukirire biraruguru. Hindukirire biraruguru. Uko najyaga Wambaye neza. mvuga ngo boss hindukira, nzagenda nza ibyo byose uzajya ubimesera. Bose hindukirire biraruguru. Ndebe. Wambonye ariko? Ziragira rinete yawe. N'umukandara mabuja yangu uri kuwubona? Kuwubona wowe? Shyira Uzi ko uri hirya. nk'ikirahure wawe. Wanakirebamo nimba utabizi. Se kutavuze kuri aya marinete yanjye, bite byawe wowe? Amarinete nawe ni neza. Mbaza ngo yo yaje hehe? Njye mpita niha igisubizo utari uruvuga. Yavuye hehe se? Reba cya kirahure cyo mu ndege. Aya buriya bahise bakata. Ni no kunsiga amavuta wisize. Kandi njye njya nisiga igikotoro. Wowe rero inshashwa wakigorye, ntabwo mba kugusiga amavuta agezweho ya mabuja, wowe wisiga ubuto. None se ubuto si bwo bwiza? Uzamenye ubwenge, uzajye wisiga Ndisiga ubuto. Ubundi wereka nkubwire. Ubuto ndabusigira ikirayi ukaza iki? Ntabwo waba inzobe. Uramutse wisize. Ariko si inzobe, hari ahantu wabonye barayigura. Ukuntu uzabigenza. Ye, Uzi ikintu cyakubera uramutse ugiye nko muri yose ukisigama? Yitwa iyo nkuru. Cyane ukuri basi Buri muntu arishyura kugira ayumve. Ntatubwiye se. Namuteze amatwi n'amaso namuhaye. Siko ngiye gukora ubukwe. Se ko uri gahoro, vuga cyane. Ngiye gukora ubukwe.